cyangwa kirya akavuga ati wenda iri joro ndabatumye dusangira mukaya gose mugasangira mugakora za ciyazi ugasani ugasanga bese ufata umwarimu ufata umwarimu nka mukuru wawe sinzi nka mwe nta kumfata nka umwarimu bisanzwe ni professor urumva ubwo bwariho professor full professor mugiye mu Rwanda full professor ntago rwose kumubona namona gwa bukanyice uvuga ngo kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru nuvuga ngo abashinwa nta kiruhuko uba wemerewe ikiruhuko uba wihaye nk'ikiruhuko nyine ugenda navuga kuba wiyibye nuvuga ngo barakora icyo nabonye icyo ni kimwe barakora ushobora kuba uri nk'umuntu udashoboye gukora bakagukoresha ukanaruga ukajya kwa muganga ibaze no kugira ngo amenye ngo birthday yawe iba ryari ibaze nuko ari umwarimu professor reka rero nongere mbasuhuze bakunzi ba Dorati TV ndabifuriza mwese amahoro y'Imana aho muri hose haba ari mu Rwanda haba ba diaspora b'abanyarwanda bari mu madiaspora atandukanye babasha kumva ururimi rw'ikinyarwanda haba abanyamahanga abarundi nabo n'abantu bajya bumva ikinyarwanda mwese ndabasuhuje mbahikaze ku biganiro bya Dorati TV njyewe rero n'ubundi turi kumwe ni Kundwa Marie Judite uyu munsi tukaba tugiye kuganira nkaba ntari njyenyine nkafite umutumirwa wacu kugira ngo mwakire muhe ikaze atwibwire ikaze murakoze cyane nitwa Gracie Twagira Yesu nkaba ndi umunyarwanda nkaba niga hano mu Bushinwa nkaba niga icyiciro cya masters nkaba niga ibijyanye na environmental engineering murakoze cyane kuduha karibu kuri Dorati TV murakoze cyane muri kubyumva ko umutumirwa turi kumwe nawe ni Gracie akaba ari hano Ranjo Gato University akaba nawe ari umwe mu banyeshuri bahiga ese natangira mvuga ngo hano hamaze igihe kingana gute wiga kuri university navuga ngo hano mpamaze nk'imyaka 2 n'igice mpiga nicyo gihe mpamaze ndumva ari imyaka myinshi cyane ubaye ubukombe iburyo imibare urenze rimwe bwo bibaye kenshi cyane rero uyu munsi ikiganiro tugiye kugirana nduva ikiganiro cyiza uyu munsi icyo tugiye kuvugaho ni ukureba uwo turi kumwe ni umunyeshuri hano uko turi abanyeshuri dusanganye amatsiko y'uyu munsi ni ukurebera hamwe ese umubano hano w'umunyeshuri n'umwarimu haba umwarimu umwigisha muri classe haba umusupervisor tubona gute uba umeze ute kugira ngo tubashe guhanana ibitekerezo turebe niba hari byiza twawigiyemo turebe niba hari icyo byafasha ku bandi bantu barakurikira iki kiganiro cyane cyane abanyarwanda bene kanyarwanda bene umuco wacu bene igihugu cyacu kugira ngo twese komeze dufatikanyize hamwe twungurane inama n'ubumenyi natangira rero ngubaza ngo iyi myaka ibiri yose irenga umaze hano wiga uhura n'abashinwa n'abarimu b'abashinwa wabonye umubano wabo hagati y'abanyeshuri hamwe n'abarimu umeze uti murakoze ku kiganiro kiza tugiye kugirana nkaba natangira mvuga nti ibyo tuvuga cyangwa ibyo dukora kuri televiziyo ya Dorati TV akenshi ni ibyo gufasha abanyarwanda runaka bitavuze ngo mu Bushinwa bitavuze ngo uri mu gihugu runaka ibi ni ibintu nyine byafasha umuntu wese ku byo by'imyitwarire runaka ahantu hose yaba ari mu kwiga cyangwa ari mu kazi runaka bikaba byafasha imyitwarire runaka cyangwa bikaba byagufasha ukuntu wabaho kugira ngo ejo uzatere imbere cyangwa uzagire imibereho myiza mu byo uri gukora byose ku bijyanye na hano rero uburyo ki tubayeho cyangwa uburyo ki tubana n'abarimu bacu n'abasupervisor bacu nibyo tugiye kuvuga mu ncamake mbere na mbere reka mpere ku gice cya mbere wenda mbare nko mu ishuri kuko twabanje kwiga amasomo asanzwe arangiye tujya mu cyo nita ubushakashatsi ari byo nita kuba umuntu akajya muri laboratwari akajya ufata ibintu runaka akareba nyine impact bizagira cyangwa akamaro bizagira ese nicyo byahindura muri societe runaka reka mpere wenda turi nko mu mashuri mu rugero aba barimu bo mu bihugu bitandukanye hari ukuntu baba bafatamo abanyeshuri baba international nuvuga ngo cyane cyane baba bazi ko imico yawe itandukanye niyabo bigatuma rero bakwitaho cyane
bigatuma bakubaza bati se ibintu turi kwigisha uri kubyumva ibintu turimo bimeze bite ubona iwanyu bifite impact runaka ese iwanyu bibayo bimeze gute na gute bigatuma usa nawe nk'umunyeshuri bitewe nuko cyane cyane hano tuba dufite indimi zitandukanye ubugiro wenda nk'ibirebye nk'ano mu Bushinwa hari urimi w'Igishinwa ntaga urimi bworoshye cyane bisaba kugira ngo urumenye bisaba gushyamo ingufu nyinshi zitandukanye bigasaba kugira ngo nawe ubwawe ushema gatege ugende ubaze mwarimu ese mwarimu byagenze bite bimeze gute ese ibyo turi kwemeze gute zana note ejo nzongere nige rikaba ibintu byagufasha mu buzima bwa munsi kugira ngo ube wareba ukuntu habaho neza reka njye nda kuri party iyo urangije amasomo ugiye muri laboratoire cyangwa mu cyumba cy'ubushakashatsi kamwe ugiye mu rurimi rw'ikinyarwanda tubyumve neza no kuvuga ngo iyo ugeze mu cyumba cy'ubushakashatsi akeshi nkatwe tuba twatutse mu bihugu navuga biri mu nzira y'amajyambere ibikoresho tubona hano mu bimwe by'ubushakashatsi cyangwa muri laboratoire cyane cyane bitandukanye n'ibyo tuba twarasize iwacu cyane cyane ndumva turi nk'abanyarwanda abenshi twize muri kaminuza y'u Rwanda anabwo na nkonyi mu kaminuza y'u Rwanda hari ibikoresho byinshi ntabonaga cyane cyane ko urumva ibintu nize ni ibintu bijyanye n'ibidukikije bisaba kumenya SK ibintu nakora kubijyanye na no gusukura amazi runaka no gusukura imyanda kugira ngo tutangiza environment no kuba nareba ibisigazwa by'ibimera runaka kugira ngo bitangiza environment nkaba nabipima nkareba impact byagira yewe ku butaka yewe byagira ku bantu rusange ibyo byose ni ibintu rero bisaba ikoresho byagije kugira ngo ube wabikora urumva byanga byakunda iyo ugeze aho ngaho nko muri cyo cyumba cy'ubushakashatsi usanga ibintu byose ari bishyashya bigasaba kugira ngo ugire umubano mwiza kandi ikindi wowe ubwawe ubwire nka mwarimu cyangwa nabo usanzemo baba bahakorera ubabwire ko ari ubwa mbere ubibonye ko byanga byakunda nuvuga ko ibintu bizi bazabura uko bagufasha bikavuga ngo rero bisaba kugira ngo umubwire uti ni ubwa mbere mbonye ibi bikoresho cyane cyane ko kwari n'ukuri ntabwo umuntu arabonye cyane ntabwo ni wari ubwa mbere bigasaba rero kugira umwumva iyo umaze kumubwira agira uruhare agushyiramo agira peta gushyiramo agira uko agufata bigatuma akwitaho cyane kavuga rero nyine uyu umubwiye gutyo abwira abandi banyeshuri bamufatanya cyane cyane ko ari abashinwa wenda navuga icyo gihugu turimo bakavuga bati umunyeshuri mujye mumufasha mumusobanurire mumubwire uko agomba gukora mumufashe noneho nawe ikintu uba ugomba gukora ni iki ngiki ubusa kugira ngo wegere abandi banyeshuri cyangwa byakunda turabizi turuka mu bihugu byacu wenda twaratsindaga cyane ku buryo buri hejuru mu gihugu cyacu ako nyine ugera hangaha cyangwa byakunda bangaba biga mu rurimi rwabo ibintu bakora ni ibyabo kandi urumva baba hari intu bakurusha uko nyine niyo ra nibyo bimbo by'ubushakashatsi biba ari ibyabo cyane cyane ko baba bitangira bari no muri za bachelor's degree bagakomeza bakazamuka mbese bakagira ubuzima bwabo icyo cyumba cy'ubushakashatsi cyane cyane ko unasanga ari naho bigira usanga umwarimu umunyeshuri ava mu ishuri turi no mu cyo gihe cy'amasomo ava mu ishuri agatajya mu cyumba cy'ubushakashatsi akaba arimo afasha abakuru be ibyo bakora mu gihe wowe urumva kuvanga amasomo n'ibiki byose usanga ibintu bikugora noneho ujyamo abandi basa naho bakimenyeye ariko nyine bisa kugira ngo ubiyintegremo umenyerane nabo mu b'inshuti mufatanye ya mufatanye noneho nyine urumva ariko byose n'undi bijuarole ni iki n'umwarimu uba ugufasha mu iyo mibereho avuga ati mumufashe umunyeshuri wanjye mureko ariko nawe yatera imbere urumva navugaho kuri ibyo ngibyo murakoze cyane urakoze cyane kubutuganiriye kutugira muri make uko hano biba bimeze uko natubwiye rero hano biba bimeze nuvango hano iyo waje kwiga cyiciro cya masters nuvango wiga umwaka umwe gusa watendinga classe ujya mu maclasse uhura n'abarimu noneho indi myaka ibiri yose isigaye uba uri muri labo bora muri ibyo byumba by'ubushakashatsi yatubwiye baba bari mu cyumba cy'ubushakashatsi rero kumva ukimaramo imyaka ibiri yose ariho uri noneho ikindi yongeye kongeraho nuko abashinwa nyina aho hantu niho hantu hingenze urumva niba wiga umwaka umwe wa classe gusa indi myaka ibiri ukaba ukora ubushakashatsi urumva ko na hantu uba cyane igihe kinini kandi ukaba ubana n'umwarimu uko bwije n'uko bukeye kugira ngo amenye ubushakashatsi uri gukora bugeze hehe bimeze bite ukeneye iki urabura iki bimeze bite urakoze cyane kukantu tubwiye uti icya mbere hari igihe tuhagera tutamenyereye cyane biriya bikoresho bigasaba ngo tubanze nyine tunemere ko turi bashyashya kugira ngo bagire uko badufasha ese muri kuri ya myaka ibiri uri kumwe na mwarimu muri gura mu bushakashatsi ubona bimeze gute muhura
buri munsi mukorana inama buri mugora mukorana inama mukora inama rimwe mu kwezi biba bimeze gute hagati umubano hagati y'abanyeshuri n'umwarimu muri icyo cyumba cy'ubushakashatsi murakoze cyane ni ukuvuga ngo mbere na mbere mbere yo kuba nakomeza nashimira nka education y'ubushinwa kuko byanga byakurana education yateye imbere hari ukuntu abarimu navuga cyangwa abasuperviseri babana n'abanyeshuri wenda reka nige reka nitange urugero n'umubyo ngiyewe nkora uburyo kimbaho ubuzima butandukanye bwa buri munsi mu cyumba cy'ubushakashatsi wenda urugero uyu munsi nagiye wenda mu cyumba cy'ubushakashatsi nabwo muri laboratwari nuvuga ngo umwarimu cyangwa superviseri wanjye ashobora kuzamo mu gitondo kureba eske abanyeshuri banjye bagezemo bari gukora akazamo na nimugoroba icyo gihe abagezemo rero ni gihe avuga ati eske ibikoresho byose biruzuye birahari muri gukora nta kibazo nta kimwe muri kubura urumva iyo ni ikintu gikomeye gituma abanyeshuri bavuga bati mwarimu bimeze gutya bimeze neza abatwitayeho cyane urumva akenshi abikora buri munsi cyo kwashaka kuvuga twende munsi abikoze ejo sindaza ukabone jarabatunguye kandi noneho yabona hatarimo uwajemo akoya mu cyo akavuga ati ejo uzaze ku gihe ntuzatinde kuko nubundi byanga byakunda ibintu urimo ugomba kubikana umunsi ku munsi noneho ikintu nakongeraho mwarimu hari nka timetable cyangwa uburyo cy'abarapanze abanyeshuri be bagomba kumusanga ingengabihe abanyeshuri bagomba kumusangamo bakaganira wenda urugero nk'uwanjye tugira imisi biri mu cyumweru ugomba gusanga mwarimu mu biro bye ukamubwira uko umushinga wawe cyangwa ibyo uri gukora ukagenda umubwira progress yabyo uko byenda bikorwa nuvuga ngo mu iyo minsi biri mu cyumweru wenda urugero afata ku wa mbere aragenda buri munyeshuri iminota 30 bari kumwe mudiscussinga umwereka umubwira icyo ushaka gukora icyo ushaka kugeraho umubwira ibitekerezo uko byumva nawe ubwe bitewe n'ubumenyi afite akagenda gucanya akubwira ati ibingibi numva byagenda gutya byagenda gutya byagenda gutya byagenda gutya byagenda gutya niba ari abanyeshuri 10 asuperiviza urumva icyo gihe cyose abaha wenda urugero afite abanyeshuri wenda bari wenda b'abashinwa nanjye ndi umunyamahanga umwe urumva twese agenda duhigiye gutyo tukagenda tuganira noneho ikindi gihe navuga tugira umunsi umwe mu kwezi tukagira ubwo ni umunsi wo gupresenta ibyo turi gukora ibyo tugezeho buri munyeshuri wese akajya imbere agapresenta noneho abandi banyeshuri bakorana bakaba bamubaza ibibazo bakamugira inama na mwarimu nawe ubwe akamugira inama kandi n'ubundi n'umuntu akora azimugira muri make ugasanga rero ni education imeze neza urumva byanga byakunda umwarimu abakwitayeho navuga ko ari nka ke yabaguha mu kwiga bigatuma nawe ubwawe uvuga ati kuki ntamenye ibi ngibi ukamubaza ati mwarimu ibi n'ibi n'ibi ko biri gufata kugenda gute bitewe n'uko akurusha umenye nyine urumva niba wowe uri kwiga kwa masters we ni full professor urumva full professor ibi ntakoraho ni afite ubumenyi buhagije bigatuma rero kugira inama bigatuma nawe ubwawe wagenda ukura ibyo ukora ubyumva bigatuma navuga na education yawe cyangwa future yawe izagera neza mu gihe kizaza ndumva ari ibintu byiza cyane urumva kuntu umwarimu aba yita ku banyeshuri ubufite umwanya wawe buri muntu ku giti cye nk'uko bitubwiye akajya guhura na mwarimu bakaganira akajya n'ikindi gihe ahura n'abantu bose mwarimu supervisinga bagahana ibitekerezo bakaba kubaza ibintu bigeze bakakugira inama aho waba ufite ikibazo ese kugira ngo dukomeze tuganire dukomeze tunungurane ibitekerezo dukomeze tuna abantu badukurikiye wenda hari ugize amatsiko akavuga se ko tuzi twebwe akenshi wenda mu Rwanda hari igihe wajyaga muri lab ugasanga ni cyagiye cya rusange ari lab nyine abantu bose baza gukoresha ese hano biba bimeze buti buri mwarimu afite labo y'abanyeshuri b'ahantu baba bari cyangwa mufite ahantu abantu b'ikigo cyose cyangwa muri department yanyu mwese muhurira biba bimeze gutaho ni ukuvuga ngo hano mu Bushinwa ukuntu bimeze nkuko atanye mbivuga education yateye imbere hari urundi rwego iriho hari urundi rwego igezeho bitandukanye n'ibihugu byacu biri mu nzira y'amajyambere wenda urugero navuga nti reka mfate wenda kuri sikuru y'ibidukikije ya Andronoma hari abarimu benshi batandukanye muri Andronoma hari ibintu byinshi bitandukanye harimo wenda urugero gusukura ayo mazi hari ugusukura amazi yanduye hari ukwiga ku bigendanye wenda n'ibisigazwa by'amatelefone ibyo bita ama electronic waste hari n'icyo bita wenda water supply gukora water distribution ibintu bitandukanye nuvuga ngo buri mwarimu wese uwo mwarimu agenda aba afite labo ye niba ari umuntu wiga ku bijyanye n'icyo bita wese water treatment aba afite labo ye
niba hari umwarimu ujyanye ukora ku bintu byanye wenda ni na magnetonic wese arafite raboye uvuga ngo buri mwarimu wese adiringa n'ikintu cye uvuga ngo abamu professor mucyo kintu umva ko byangara ko ikintu akoramo ni ikintu afitemo ubumenyi buhagije cyatu kuvuga ngo cyatu kuvuga ikintu cyatu kuvuga ngo buri muntu wese aba afite laboratoire ye wenda urugero ushako tabanyeshuri babiri twavuye wenda mu Rwanda ako kagasanga twese twiga astronomy kugira ngo environmental engineering ari ugasanga labu zacu dukorana ziratandukanye bivuze iki rero buri mu superviseur buri mwarimu abafite labu ye kandi n'abanyeshuri bake bashoboka azamenya kumanaginga kugira ngo azabiteho bazagira iki bazazamuka bafite ireme ry'uburezi rimeze neza ni ibintu byiza cyane urumva kuba buri mwarimu afite labu yafite abanyeshuri bafite abo yitaho ugasanga nyine ubufite ndake ku ufite n'umwanya wawe aho kwicara hari labo hari nawo kwicara wenda muri gusoma kamebe mujya muri labo nyuma mukajya kwanalize none se kuwundi umwaka wa mbere tuziko uba wagiye muri class wundi wagiye muri labo nuvuga ngo mama ufite aho gukorera labo naho kongera kujya kwicara muri gusoma biba bimeze gute ah no kuvuga ngo labo ukuntu baziteye baziteye neza arantu ho gukorera ibyo bintu akora ibyo urapima ibyo uranaliza ubushakashatsi bwawe none hari nahandi ha party I know kundi ruhande bamukwiye kwicara ni ushobora kuba wenda urangije gukora ku bintu runaka ukagenda ahantu haba hari machine yawe cyangwa computer yawe wicara ugasoma ukanaliza ukavuga ati ibintu eske nabyaneza gute gutyo umva ngo ifite parite byeri aho gukorera muri make naho kugira ute naho kwicara uko wasoma runaka cyangwa ukanaliza data zawe ndumva ari ibintu byiza cyane urumva na ni ibintu bigufasha kugira ngo ukore research wumva umeze neza ufite ibikoresho byose wumva utaje ndumva tuzanagusaba ubutaha ukawaduha amahirwe nda tukaza no muri lab yawe twiyango twereka abanyarwanda uko kuntu uri kuvuga ibimeze ibikoresho nda bimwe na bimwe biba birimo uko biteye kuko ibidukikije kwa bitubwiye ko ibyo wiga ni ibintu bihangayishije ndukanye ndumva rimwe uzanatwemerera tukaba twaza lab yawe ndumva nta kibazo ndumva abashinwa kenshi dutanga karibu batanga na karibu bwa ndumva ntago ari ntago babyanga ikindi gihe wenda runaka nzabanza ndebe ukuntu bimeze nababwira nta kibazo yatwonya tukaganira nta kibazo ndumva ari byiza cyane noneho hari ukuntu wadusangiza ukatubwire se nubwo ma muri iyo lab amasaha bateye ati mugira amasaha mbiri mugataha saa sita bikarangira mugiraho ibiba bimeze bite ah no kuvuga ngo icyo nabonye cyo ni kimwe cyo nubanza kugira wenda abakurikiye Dorati TV nuko ibi bihugu byateye imbere uko batera imbere ni nako bakora uko batera imbere ni nako bakora ah n'urugero wenda nk'aba bashinwa tuba dukorana amasaha ukuntu aba ateye muri make wenda reka mvuge temutebo y'umunsi ukuntu biteye nuvuga ngo kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru nuvuga ngo abashinwa nta kiruhuko uba wemerewe ikiruhuko uba wihaye nk'ikiruhuko nyine ugenda navuga kuba wiyibye uvuga ngo barakora barakora icyo nabonye icyo ni kimwe barakora barakora ushobora kuba uri nk'umuntu udashoboye gukora bakagukoresha ukanarugara ukajya kwa muganga barakora pe barakora icyo nabonye icyo ni kimwe nuko bakora uvuga ngo teye mutebo mbere na mbere hari mu gitondo isaha ya saa mbiri n'igice nkuko nabikubwiye superviseur cyangwa mwarimu ubushinzwe abageze muri laboratwari kureba eske abanyeshuri bose bagezemo barimo muri tayari urumva nasanga utarimo azagutoka ngo avuge ati kuki byagenze bitagize icyo kibazo mbo ukongera kuvamo isaha ya saa sita ya saa sita n'igice bitewe n'ibyo wakoraga ukuntu birangiye ugiye kurya none isaha ya saa munani n'ubundi n'igice ugomba kuba urimo noneho ukongera gusohoka sangahe ukongera gusohoka isaha ya saa kumi n'ebyiri ugiye kujya n'ubundi n'ubundi ubwo saa moya ukaba uragarutse ubundi isaha yemeye gutaha ni isaha ya saa tanu muri rabo urumva ni umunsi wose uvuga ngo nta gihe cyo kuruhuka wabona nta gihe noneho wumve ni ugukora kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru so niyo mpamvu n'ubundi usanga bakoze ibintu navuga bifite ireme nabo baba bakoze ntabwo ari abanebwe naho cyagiye usanga wenda ngo iwacu ngo twagiye wenda ngo gusenga ngo usanga muri rabu ibyo ngibyo umushinwa ntabwo abyitayeho nutaza azabifata nk'umuntu nyine udashobora udashaka gukora gusa rero kugira ngo nawe wenda ntabwo twakora nk'abo cyane ariko nabo uba gisata burenge ariko bivuga uba gisata burenge nibwo wenda ucemo nk'isaha imwe cyangwa iminota runaka ariko mube muri kumwe nabyo bizatuma n'ubundi mufatanya no muri labu neza nubwo uri umunebwe nabo ubwabo kuko akenshi nyine urumva turi kurya ibintu bishyashya ntabwo bagufasha ntacyo bagufashamo yaba navuga ati ni gutyo amasaha yo gukora abateye
ndumva ari byiza cyane nabakoze abashimwa pe nabakoze urumva gutangira saa 2 n'igice ukagira saa 5 n'igice z'ijoro ukiri muri rabu uri gukora nta karuhuko ari ukugenda saa 6 ugiye kurya saa 12 n'igice ugiye kugikonyoka garuka murumva rero no kuba twababona baba bagize ku bintu bikomeye baba babikoreye baba bakoresha amasaha yabo amasaha y'umunsi. Tugana rero ku musozo w'ikiganiro cyacu twaganiriye neza ndakeka abantu uko mwabonye turukomeza kugana ni ibintu byiza ni ibintu twungutse hanga kugira ngo dusangize abandi muri comment nizere ko muri kugenda mushyiramo namwe mudusangize ese mwumvisha ari iki cyiza muri uyu mubano hagati y'umunyeshuri ndetse n'umusupervisor hano mu Bushinwa ukuntu baba babifashe babihaye agaciro ugasanga bakurana bya hafi na hafi. Tugana ku musozo rero hari akantu njya mbona nyine cyangwa abantu benshi bajya babona niba umuntu ari professor cyangwa umuntu niba ari doctor ugasanga abayishyize hejuru ntago bari kurebera ku rutugu wenda abanayoboye akayumva ntago yajya gusangiriraho abandi abanyeshuri ba supervising aba basangirira akumva nyine ari mu rwego rwo hejuru harahatahurira n'umunyeshuri nyine mu buzima busanzwe. Kugira ngo dusoreze mu buzima busanzwe umunyeshuri n'umwarimu ho baba babayeho gute naho ngaho ubona mwarimu ukavuga ati murakoze wenda muri make reka mpere nk'uko gihugu cyacu kuko twabagamo ubuzima bwashize cyangwa uko baba bitwara nk'uko tubizi mu Rwanda akeshi nk'umunyeshuri iyo afite umwarimu umusupervisor cyangwa umwigisha abona ari umuntu nyine ukomeye uri hejuru cyane byo biterwa nuko akeshi amubona gake uramubona aje gutanga isomo gusa narangiza afata imodoka ace kwagende nta kanya mwahura kugira ngo muganire hari n'ibintu byatangiye mu Rwanda bikabishyirwaho ariko nabonye ntacyo byagize akeshi nyine abantu umwarimu ugiye inama abanyeshuri ariko ajya kumubona n'undi ese isaro naka ukamubura ariko ibyo bitukanye nahaye no mu Bushinwa numva ngo mu Bushinwa reka wenda mpere ku rwego rwanjye kuko rekanibwe kuko ninjye wiyize cyane kurusha abandi hari ibintu byiza njya mbona umwarimu wacu superviseur ajya adukora cyangwa abari muri rusange n'uvuga ngo akenshi dushobora kuba turimo dukora nk'izo experiment runaka twakoze amasaha twananiwe basaba umwarimu we yifashe ikoze ku ikofiye abantu banyeshuri bari gukora cyane atuzaniye wenda nk'ikarito y'imbuto cyangwa ikarito y'amabiswi imwe n'imwe agatumizana n'ibiryo tukarira muri raba aho ngaho nyine hari ahantu runaka amwe nababwiye tuba twigira basanga ibintu byiza cyane bituma umwarimu mwibonamo cyangwa ikindi akavuga ati wenda iri joro ndabatumye dusangire mukaya rwose mugasangira mugakora za ciyazi ugasanga mbese ufata umwarimu ufata umwarimu nka mukuru wawe sinzi nka mwe ntagumfata nk'umwarimu bisanzwe ni professor urumva ubwo bwariho professor full professor mugiye mu Rwanda full professor ntago rwose kumubona namubonaga ubwo bwagice ariko ahanga full professor rwose aravuga ati akaza agafata wenda ni n'umukati runaka muri mba muri gusangira akavunaho mwese akagwaga mugasangira ukavuga ati uyu ni umuco runaka ni umuco utaboneka ahantu heshya ataboneka ahantu hose noneho wenda ibintu navuga nubwo dukora ayo masaha menshi cyane mwarimu aravuga ati twarakoze muri kino gihe cyane cyane ko abenshi bibana nyine ku bushakashatsi wenda habonetse nk'izo publication habaye nyine gusohora ubushakashatsi mwakoze muri labu avuga ati dusohoke tujye kwishimira ibyo twagezeho mukajya gukura imisozi mukaryosha mukajya mu kirere kabisa mukura imisozi mukajya mu byishimo byo ahantu henshi ho kuruhukira mukishima n'umuryango we azana n'abana n'umugore n'inyinshi bose mukishima mukaruhuka so navuga rero abarimu bahangaha hari ukuntu bateye bivuze ngo Afurika nayo muri rusange cyangwa u Rwanda rwacu ruhinduye imyumvire umwe munyira akumva ko nk'abanyeshuri yigisha cyangwa supervisor ari nk'abari umunabe ibintu byateza imbere ibyo bituma habiki nuvuga ngo nimba umwarimu agukorera byose bituma nawe ukora cyane naho ubwiye ati Gracie aha nta naha kutari gukora cyane kora cyane ndagushaka mwana ukore cyane ubwani muri mukina muri kurage bivuze ngo nawe nyine urakora cyane umuhumusaruro ukore cyane umuhumusaruro n'abashinzwe gukora cyane bagomba umuhumusaruro ibyo bituma hari aho iterambere ryabo rigera rero tukomeza kuvuga ukuntu abashinwa cyangwa abarimu bita ku banyeshuri babo ugasanga mu buryo bw'imibanire ni bwiza cyane uburyo bw'imibanire ni bwiza cyane uko nabivuze wenda hari ikindi nakomozaho gituma imibanire y'abanyeshuri n'abarimu igenda neza nuvuga ngo nyine
umwarimu aba afite connaissance yo kumenya umunyeshuri eske abayeho ate ibaze kugira ngo amenye ngo birthday yawe ibaryari ibaze nuko ari umwarimu mwahoya ari umwarimu professor akakumenya uko ari wese kandi uvuga ngo amenya wowe nyine amenya abanyeshuri bose nuvuga ugasanga wenda nka birthday yanjye irageze acha bavuga ati uyu munsi ni birthday ya Gracie wenda niba adafite umwanya ashobora kuvuga ati ashobora kumwira nka cake bakora cake agahita mu magati Gracie uyu munsi birthday yawe ndabizi happy birthday to you ngwino ufate aka cake ugende wishime n'abantu so akaba yinkoreye urumva ni ibintu bitangaje ni ibintu nyine bitumaranye mwiyumvamo no kavugana ibyanga byakuranywe mu projet rwose nzayikuranyigweho urumva ah noneho nk'ikindi choko yo mna birthday akavuga ati uyu munsi birthday ya Gracie abanyeshuri bose supervise tujye hanze dusangire mugasangira muga ewana mukarya ubuzima nyine ugasana ni ibintu bituma nubwo buri ukora amasaha ijana roho nzima mu mubiri ubuzima mu mubiri muzima tushobora kunanirwa ubaho neza so ugasana nyine iburi umuntu akwitayeho turabizi nyine nabwo mbese muzima wese ko nzego ni kake bari kugura iyo umuntu aguhe kaya nyine nawe byose umwitaho tu kamukora ibintu kagenda neza ndetse ko utari kumukora nawe uri kwikorera kugira ngo future ibe neza so ibyo ni ibintu bituma dukora neza tugakorana n'ingufu ni ikintu cyo kuvuga ngo ni ukwiga ariko ntitujye tuza ngo wenda ngo abandi musange nda gufatanya ikiza ni uvuga ngo kwiga cyangwa ubuzima busanzwe bukeneye ibintu byinshi hari moral life nyine social life akamenya ubayeho ute umeze hano njya mbona niyo watashye mu rugo cyangwa agiye ugomba gusaba mwarimu uruhushya akaba ari wubize hano abameze nk'umubyeyi wawe kandi niba wanarwaye ukamubwira narwaye akakohereza abanyeshuri ngo bagusure wanyoye iyihe miti ibintu nk'ibyo ndibwira ngo hari igihe nigeze kurwara nameze neza ngira mwarimu ati ndarwaye icyo yakoze ni iki yahise abwira abanyeshuri be ati mufashe Gracie kujya kwa muganga mumurebere imiti myiza ndanga ndakunda turi mu gihugu kitari cyacu nawe twemereye cyane be najya kuyigura ariko mva nabo ni nka ke yamfashije aya yahamagara ati Gracie bimeze bite anyweza SMS wabyutse ute waramutse ute bimeze bite ugasanga ni ibintu bituma umubano wanyu ubaneza ugasanga ibintu bimeze neza nawe kwiga ukigushyizeho nawe ukigushyizeho umwe kugira ngo nyine umwereke ko hari ikintu runaka ubushaka mu buzima tuganaye ku musozi wacu uyu mutumirwa yatuganiriye neza ngewe nishimye ikiganiro cye nagikunze ndakekana uri kukireba wagikunze niwe wagikunze ntiwibagirwe gushyiraho comment umubwire ukuntu yatuganiriye kugira ngo n'ubutaha naba afite akanya azaze atuganirize ndakeka utazabyanga cyanda hari rwose wende icyo nakongeraho cyanyuma nsanu nasezera navuga nti rwose Dorati TV yazi igihe ko nyine dukeneye gusharinga amakuru dukeneye kujya tumenya amakuru y'ubuzima abanyeshuri babayemo bahangaha cyane ko ariko Rwanda rw'ejo hazaza dukeneye kumenya amakuru y'abanyarwanda baba hano tugiye kumenya amakuru y'ababa wenda mu bindi bihugu runaka kugira ngo nyine dusange duteze igihugu cyacu imbere edikasiyo itere imbere ubuzima butere imbere byose bigende neza banavuga nti ku muntu wese uri kubona iki kiganiro nakore subscribe akoresha na comment kuri Dorati TV kugira ngo iyi TV rwose itere imbere ibintu bigende neza tubone amakuru dushya tuganire so navuga nti rero bye bye ya mugira umunsi mwiza n'ibihe byiza aho muri hose turabakunda cyane bye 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 urakoze cyane namwe murakoze cyane.